byose birihuta ariko kandi kugira ngo bitagusiga no kugenda ukagendana n'umuvuduko TV of course on YouTube. Reka twashimira abagiye babikora mugiye mukora subscribe ndetse munagenda munakora tukazogera kugira ngo makuru yose ajye abageraho, n'abandi mutarabikora mushobora kubwirana mukagenda mubikora byarushaho kuba byiza cyane. Reka urwego rw'ubugenzacyaha RIB ruvuga ko amakuru rwahawe n'abaturage avuga ko abo basore baguze imbwa y'uwitwa Gasatsi Alex ku itariki 2 z'ukwezi gushize kwa Nyakanga 2020, nyuma ikaza kuruma uwitwa Dusingizimana Paul. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'umurenge wa Ruhango, Umfuyisoni Beata, avuga ko abo basore bahise bigira inama yo kubaga imbwa yabo bakagurisha inyama zayo kugira ngo bavuze uwo yariye. Ubundi niko byagenze, abo basore barafashwe ubufatanye n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze na polisi. Ijoro bamenyemo ko barimo bashakishwa kubera imbwa yabo. Bafashe icyemezo cyo kunyica banza hari ngo baranariyeho sinari mpari. Biravugwa ko mu wundi murenge duhane imbibi wa Mbuyu yarahamuririye, twe ntabwo twabimenye, ariko aho yari uwo yariye byabaye mbere kurebye iri hari zi kwa karindwi. Rero abo basore bamenye ko bari gushakishwa, abo mu wa murenge bari bagiranye kontakite n'ubuyobozi ko bashakishwa bakazabazwa bakazishyura ubuvuzi bw'uwo yariye, cyangwa se mbega mu by'ukuri ko basaba banatunze imbwa ibyana hakarebwa niba yabinakingiye. Babimenye rero bigira inama, niba abasore n'ubundi bagiye umwanderega ni abantu n'ubundi basanzwe batameze neza mu mudugudu, banywa ibitanywebwa barya rero n'ibitaribwa birumvikana. Bumvise ko bashakishwa kugira ngo iyo mbwa irenge bahita bafata icyemezo cyo kuyica. Ku rundi ruhande, umuvugizi w'ubugenzacyaha RIB Dominique Bahorera avuga ko ntaho amategeko yahanira abo basore kubaga no kurya imbwa. Ntabwo amategeko avuga kubaga imbwa azisaca, keretse itungo rishobora kwanduza, wenda ikintu gishobora kwanduza ufate nk'inkunzi neza ko irwaye nayo ukayiha abantu ko irwaye ishobora kubanduza, nabyo yaba ari icyaha. Ariko rero imbwa ntahateko rivuga ngo kubaga imbwa ni icyaha. Sintekereza ko no gukurikiranwa bazakurikiranwa bijya kujyanwa mu rukiko, ntekereza ko ibyo byose bishobora kuba mu mpamvu z'umutekano wabo gusa. Nubwo amategeko y'u Rwanda adahana umuntu wariye imbwa cyangwa indi nyamaswa itari mu biribwa bimenyerewe, umuco w'abanyarwanda ufata kurya imbwa nk'ibintu bidasanzwe.